byuki by'ikigali mbirya kiss binjya do hugs bingwa mu dinageto biza yo drinks tunwa mu nimwe tondo zigwa mu drinks zivamo contre choc zijya mu ni de massage shaka nkuramo konyaje z'ubuhe by'ubusore hato nticwa na konyaka shaka kuri fresh ufite chest nama s atoshye nk'ikibondo kandi afite baby face ndashaka uhiye utita kuba muhabiye kuzabitano n'amajana taraparamiye inataka msupa uri ready ya kureka icupa dafite ipupa yo gusuka bona afite isuka hagenda neza seka nka mandarin kaceka ku cyangwa cy'amateka bamubona bate mbega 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 What's up my people ni Orfe Bayo ni Irebe TV ukatukora subscribe ukatumanuka asuka tudibitekerezo uburyo uburamo ibintu. Alright, so turi muri daily prayer yacu uyu munsi ngabandi kumwe n'umujene Evan n'umuraperi mwiza cyane reka muri kaza. What's up bro? Cool brother. Very good. Good. That's what I meant. Is everything. ma. Yeah, I can't say case. Uyu mujene avuye hano bita muri Iwacu Muzika. True. Ewa ubwo dukoreza dread ewa nabaza zari ntoya cyane zari ntoya cyane dukana ari ntoya yine style kunda dread yeah yingi ni indi famindi ari kuno nzifata nka twistinga nakongera kuzihambura nabyo bikagira ino style all right to wake us in santa bro santa yeah ni byo gacira kuba ndi hano kabisa yeah kabisa zari tuboneze ipo tugufite muri day prayer cyo yumusa abantu barimo baratekereza ibintu byinshi reka twinjira mu gikorwa nyamukuru twinjira iyo hepfo cyane reka maze kujyana mu myaka yashize amazina ubundi ni inde uvuka mu muryango w'abangaye let's go amazina niswe n'ababyeyi ni Ismail Kavugo stage name ni Zilha mvuka mu muryango w'abana barindwi abantu wa gatanu abakobwa batatu abahungu bane mu mikurire yawe wakuze uri muntu ki wari ufite mu bwana bwawe wakuze ute wari ufite target yo kuzaba umuhanzi nta target nari mfite yo kuba umuhanzi bijyanye n'imyemerere nari mfite ntabwo numvaga ntazaba umuhanzi ariko igihe cyarageze mbona ko ahubwo nicyo kintu ushoboye cyane so ndavuga reka ahubwo ndeke kubikora kuko nabimenye noneho mvuga ati ese niki nakora ubuzima bwanjye bumere neza ndavuga reka aho noneho mbikore akazi mushyiremo imbaraga byose n'umutima w'urukundo mu myemerere yawe ntabwo wumvaga ko bijya byakunda kubera iki ndi umusilamu njyewe ntabwo music ari ikintu tuvuga ko cyemewe ntabwo cyemewe ariko njyewe mbifata nk'akazi nk'uko undi wese yakora akazi so this is not ntabwo mbikora for fun arakoze cyane mu buto bwawe ku ishuri wiyumvagamo kuzaririmba urumvaga umeze uti how you feel wumva ngo kandi ngenza zavamo mu artist me nkiga primaire ntabwo nakundaga music narabyinaga mu rugo iki ngeze secondaire mba umubyinnyi noneho bya nyabyo ama spectacle n'iki toujours nari ndi kumwe na music tu n'ubundi ariko numvaga ntazaba umuhanzi numvaga atari njyewe yes waje guterera umukuru umuhanzi watangiye ute saa sikoti ngiye kwinjira muri ibi ubuzima bwarankubise first kumwe nyine ukura ukarangiza ishuri ukavuga ese what's next ndakora iki noneho ukagerageza imipango yose ufite ariko iyo nagerageje yose ntibyakunze then nza kwicara ndavuga ese nari nicaye kwanza ndi home nibwo bwa mbere namenye ko nshobora kubona kwandika indirimbo nk'ibimenye uwo munsi narishimye cyane ariko nahise mbivuga ati ibintu byo ngiye gukora ngiye kwandika ngiye kumara nk'umwaka umwe ibiri nandika gusa nakora indirimbo nandika gusa then nzakora eto nicyo gihe natangiye gufata kuvuga ngo
umuziki none ngiye gukora mu buzima. Okay. Donc amazi myaka 2 3 irenga urimo kwandika. Nandika gusa ntarajye imbere ya mic. Kubera iki se wabise mu buryo? Kugira ngo nitegure bihagije. Okay. Kuko navuga ati nimba bindi bari business kuri njyewe kambanze mbi. Mbiteke mbiteke ku buryo nzagera kuri mic ari release gusa. Mu myandikire yawe igihe wandikaga indirimbo ya bwa mbere iyo wayirebaga wumvaga ufite icyizere ati uyu muzigo nusokoza bari sawa umuzigo nanditse bwa mbere nabaye proud yanjye ku buryo udashoboka nta kubwira ngo ubyumve kwa narishimye cyane indirimbo yanjye ya mbere ibintu nanditse bwa mbere nanubu mbisubiramo nkavuga ati ndarenze ndarenze kubera ko nabonye ko icyo kintu koko ndagishoboye ahubwo ntago nari nagikinishije before ngo menye ko icyo kintu nagikora ariko igihe nabikoreye it was the right time. Alright. Mu Rwanda dufite abaraperi benshi baza mu hip hop ya Nyarwanda watekerezaga iki iyo warebaga iyo street cyangwa se iyo zone y'abaraperi bati njyewe ndaje wari ufite ikihe kintu wari ufite ati nzanye umwihariko wanjye umeze utyo? Nakundaga rap kugira ngo mpitemo gukora hip hop. Nakundaga rap cyane abastari bacu b'abaraperi benshi nakundaga ba hano mu Rwanda ariko nkayikunda ariko nkabona hari gap ifite harimo gap muri hip hop game. Uri kubona nkavuga ati iyo gap niyo nshaka nje guhindura actually niyo numvaga mvuga ati ahangaha niho nje akaba hariho rero. Burya kubura umuraperi uzi no kwandika gusa uzi kurapa good ibyo ntabwo biba bihagije kuba you can make a living out of it ntabwo bihagije ibyo ngibyo hari ikindi kintu kirenzeho cyiza nyuma ya talent uburyo uzayibyaza umusaruro uburyo uzitwara uburyo uzacuruza uburyo the future ibyo uri gukora se mu myaka 10 uri kubibona gute uzaba uri wa wundi cyangwa urashaka kugira ngo bibe something big. Yeah, so niyo gap nge numvaga nzanyemo uvuga ati impamvu nihaye nari kuba n'umu R&B bigakunda nari kuririmba afro bigakunda ariko navuze ati let me be a rapper iyi gap irimo baraperi nyikuremo kuko baravuga no one no nta muraperi ngo umera neza nta muraperi ukira nta muraperi watwara imodoka nziza but ibyo ndashaka kubigeraho niyo goal ndashaka iyo gap irimo baraperi ivemo havemo umuraperi nibura wa representing abandi cyangwa se abandi bana bari ku muhanda bakeneye kuba inspired bavuga ati rap burya hari ukuntu bimeze neza hari ahantu yakura umuntu ikanahamugeza byanyabyo apana bino bisanzwe dusanzwe tuzi iyo kenshi urebye rap igihe yabereyeho usanga rimwe na rimwe bamwe bayifata uko ndi kubona abandi bati mani muri gutestinga indirimbo bashobora kuyandika bitewe n'amuza barimo igasa nk'aho ifite ishusho runaka itari nziza kuri bamwe na bamwe kuri wowe uri kuri iyi sura uyu munsi njyewe ndi kuri ku sura yo ku kwedikatinga like edutain ndi kwedikatinga nanigisha at the same time iyo niyo sura nshaka kugaragaramo muri kariyeri yanjye n'inspiringe ntago nshaka kuinspiringa abana already bafite ubushobozi bwo kwiga kujya mu mashuri yisumbuye za kaminuza barangize abo bafite ubwo bushobozi nabagira inama yo gukomeza ariko igisura nshaka niyo kwexpiringa abana bari ku mihanda bamwe babuze icyo gukora kandi mu mitwe yabo wenda hari impano zibitsemo kandi bashobora kuba bazibyaza umusaruro so iyo niyo sura nshaka kugaragaramo itandukanye somehow ntago abana bo ku mihanda cyane nibo ndi kureba those batabona ubushobozi bwo kujya kwiga ariko hari ibindi bintu byabatunga ariko bataramenya so rap kuri njyewe isura mfitemo niyo kugira ngo abo bantu bameze gutyo urwo rubyiruko rwatawe navuga ko rwatawe ruri ku mihanda rukeneye inspirations zo kubaza rwaririmba se cyangwa rugashaka indi mpano rukora kugira ngo narwo ruvaho ruri rugiye mu yindi system. Right, reka tugaruke kuri album yawe wayise gute iyo ndirimbo zingana? Album yitwa Batazagira ngo iriho indirimbo 24. Indirimbo 24? Yes sir. Nivuga ngo mu gihe cy'imyaka 3 yose wari utuje wandika album yari indirimbo washaka gushyira indirimbo zingana? Ya, iyo myaka 3 nandikaga ntabwo yari kuri album. Album natangiye kuyandikaho 2018.
nibwo nayitangiye kwitegura. So ndayitegura umwaka wa 2018, 2019 nibwo yagiye hanze. Till now niyo ndi gukoresha ubu. Alright. Yes, kuki wayisigiye izina album yawe? Album, ubundi muri music hari hari nk'ikintu, hari ikintu wa ukora cy'ingabo ariko y'amagambo. Ingabo wowe ufite y'amagambo mu bihangano byawe. Burya igihangano cy'umuhanzi kigomba kuba ari n'ingabo ye. Igihangano cyanjye ninkishyira hariya urahita ubona n'ibyo ntekereza. Kugira ngo mpitemo iryo zina ryawe utazagira ngo twari turi ahantu umuntu ararivuga. Nayo icyo gihe natekerezaga izina ngomba kwita album. So arikirivuga nahise numva koko ko ari ryo jambo ari ryo zina rya album yanjye. Mpitana nabimubwira ndamubwira ati iryo jambo uvuze kabisa niyo album yanjye. Bitewe n'uko numvaga nshaka kubwira abantu bose batigeze bizera muri njyewe, bumvaga ko ibyo mpisemo ahubwo ari uburara se cyangwa se nahananiranye se nabuze ibyo nkora. Abenshi bavuga ngo itabi ryakuze urabizi. Nashaka mbabwire ati mutazagira ngo byakunda. Alright, so reka tugaruke ku ndirimbo yawe imaze iminsi ikunzwe cyane, yari nayo iri kwica bigabamugana niba mutita ngo abaye ubukombe. Zararyoshye. Ndirimbo yo kuri none umuhungu. Iriya ndirimbo uburyo yaje. Abantu benshi bagize ngo ni this, ni beef, mu bwo navuze bose ariko it's not. Nashatse kuvuga abantu bose kariyeri yaryohanye, ibyo bakora zarabaryohanye actually. Kuko nuyumva neza urumva ko abo bantu koko zabaryohanye, nuko abantu bakomeza kuvibinga gusa bakinjoyinga, ariko bikomeje kumva meaning. N'abantu nashatse kuvuga zaryohanye muri industry. Exactly, zikabaryohana ku buryo kwigarura bitari kubushoboka nanone. Ntabwo bari twarabakundaga barakora fresh ni sawa, ariko hari byatumye, hari indi behavior bagize yaryoshye kurusha music. You understand? So yeah. Okay. Yeah, was like a freestyle. Kuri zararyoshye. Zararyoshye. Hey, wait. Kenya trap, wait. Ngeze ni Musanze numva bayivuga, wait. Ni what trap na irazwa ha kucyo dafata mwa Kigali mu kiyaha ko nize teke nize whiskey nize cheke nize mete Mr. Yohongwa hora ni byo keneke. Yeah, that's very good. Yeah, Santa, bro. Yes, uri kwikora nta cyangwa ufite itsinda wa mu washobora gukora music. Music yanjye narabanje ndisasira ndavuga hani ho ngomba guhagarara kuko nasanze intambara ninjiyemo ntabwo kuyijyamo ugenda ujarajara ari byiza. Nabuze nanjye reka nubake camp yanjye noneho ngende nyivugurura izakore nk'izindi zose. So aka kanya ubu ndifite. This is finest. Yeah, niyo label niho hantu mpagaze, niho bankorera byose. Yeah, akaba ari nanjye founder CEO. Ibintu byose ndabikoreye kuri brand kuri iyo duzeme. Just as finest. Yeah. Just as finest ijyanye naho mva Nyamirambo. Just as finest byaje kubera ko mostly abana tuva hariya hari ukundi kuntu badufata. Kandi ntago abumwe agatushisha bose, ariko majorite hari ukuntu badufata mu yandi mahoro bidafite isura nziza. Ese umwana w'Inyamirambo ntiyakira abe nk'abandi, ntiyajijuka abe nk'abandi, ntiyakora ikintu kimere neza, bo bumva ko tujo nikirara nimba ari umukobwa ngo ni ari mu bindi bintu bitari bizima. So impamvu navuze ni Joseph's finest, navuze ati ni Nyami Joseph's finest, Nyamirambo's finest, ubundi twe tuhita Joseph since long time. Yeah, so ni Joseph's finest, ni the finest of Nyamirambo. Wa wundi noneho uri contraire y'ibyo bavugaho abana b'Inyamirambo. Exactly. Niyo mpamvu navuze ati this is just as finest. Alright. Yes. Kuri album yawe y'indirimbo, iyi ndirimbo y'inzu iherutse gukorera amashusho, kuki? Kuki, yeah. Kuki ni fresh. Album yanjye ukuntu imeze,
amaga uburyo indirimbo zimeze nicyo gituma nkora video ikurikira kuko there is a message ngomba kubanza kutanga before yuko ngoma entertaining abantu navuze album iri hariya so I'm gonna work on videos noneho video isohoka bitewe n'ikije kuvuga bitewe n'icyo nahipangiye ntabwo muto mvuga ati nshyireho video ngo iyo nakunze ngo nsohore video iyo nakunze kuri album ya because gutya ntago ari sawa hari uburyo nashatse ko abafana banjye bagira icyo babanza kwakira mu mitwe yabo mbere y'uko noneho bankunda bakanshyigikira birenze babanze banyumve kwanza mbere y'uko namfana iyo urebye muri video zawe harimo uburyo wambaramo ukoreshamo harimo art cyane wenda runaka abantu batamenyereye bazi ko hip hop ari kuza harimo ibintu byinshi cyane ariko wowe wayo ucuruza nka mu buryo buryo ibyo ni kubera umuntu dukorana umuntu nkorera mu audio muri Joseph's Finest ni nawe ukora video zanjye turicara hasi tukareba se indirimbo iri kuvuga iki kandi ikindi turashaka kuba unique indirimbo ya hip hop ntago ari ngombwa buri gihe ize irimo abantu akavuyeho imyenda imeze ukuntu yes ni art nibyo ariko ntago ariko buri munsi bigomba kumera so nimba bihari rero ku isoko ibyo ngibyo byinshi ngomba kuzana ibindi bitahari ku isoko niko numvaga ngomba kubikora yes usa uje vuba benshi bari kukubona wisanze ute muri Iwacu Muzika tuguhe ikaze muri icyo gitaramo yes urakoze cyane Iwacu Muzika it's somehow a long story ariko ntabwo ari cyane njyewe muri 2018 nitabiriye irushanwa rya atoranywa buhanzi ryateguwe n'Imbuto Foundation na mini youth na mini yes na mini youth right yeah iryo rushanwa ngitabira nageze final twarahatanye sinzi nimba ubizi atoranywa buhanzi nageze final bibasaba cyane ariko nyuma yaho bakomeje kudufasha ntabwo natsinze ariko ibyo bakoze nyuma nibyo byakomeje kudufasha nibyo byatumye nubaka Joseph's Finest ko twakoze ama campaign tukuramo amafaranga menshi na bagenzi banjye twari turi kumwe muri iryo rushanwa and then njye mbibyazaho umusaruro ko n'ubundi nari ndi gushaka kwiyubaka n'ubundi ni amahirwe nari mbonye ayo mafaranga nakuyemo mpita nubaka ndiyubaka ndavuga ati ahubwo birabaye noneho kuko nubwo navugaga ati ngomba kugira sako yanjye ntabwo ubushobozi bwari buhari bwo kwita mbikora at that time yes so naciye muri atoranywa irarangira barakomeza baradufasha Imbuto Foundation bakomeza baradufasha kugeza naho nshinga noneho stu album ijya hanze yose irarangira video ntangira gukora ubu nibo bari no kudushakira n'ibitaramo na Iwacu Muzika nibo batumye nyikandagiramo nkaba mbibashimira cyane kuko ni amahirwe ateye ubwoba niko navuga ni amahirwe undi wese atabona mu baraperi bagenzi banjye bari kuzamuka ni ikintu nishimiye cyane kugeza n'aka kanya feedback ni nziza cyane hari indi miryango byamfunguriye nyikandagiye kuri stage ya Iwacu Muzika ni ikihe kintu cyose kiza mu bitekerezo byawe icya mbere nahise mvuga ati aha niho ngomba kubandika bisa kuko niyo stage ya mbere nari ngiyeho iri pro niyo stage ya mbere nari ngiyeho noneho byateguwe byari live nari nafashe indi time yo gukora practice it was really good niyo experience ya stage ya mbere nagize byari byiza cyane byari byiza itandukana nuko byari isusurukira mu rugo ariko it was good njye nkigera kuri stage nahise mvuga ati koko ni hano koko ngomba kubandika this is where I belong ahubwo agato pe here igihe kinini cyane yakoze cyane kuri album yawe ku ndirimbo zawe ziriho ni iyihe wumva yuzumvirize zose yuzumvishe ni iyihe ukundamo cyane buri indirimbo nkundamo yitwa igishoro igishoro ni nawe nakoze bwa mbere nakoze bwa mbere oda freestyle igishoro byo kunda begumemo ntibegucika byangusubiremo haba guseka reka wibitaho bikorwa bibe byinshi kurushaho shaho vayo gishoro no kuriho umeze neza utari half kilo so nenda pole pole pana mbio ukizubana hautafika siyo ndiyo
Yeah, unicorns. Okay. Yeah. Akoze cyane. Ako baza kuduherezamo na kuki hanyuma zitwinjira muri true story ya Chemos. Yeah, yeah. Umva bit pakotesh when I'm up fata umva Zilha boy ninka bob fata ndabizi byakunyuze nubwo kiri kwifata for your info biracyaza take a seat fata north to the south east to the west fata biz muri biz case kuba miss fata kabyine gutya wivunika ukora byinshi ndabizi nujya iwanyu mu cyumbura akaveridika ushaka kujya impaka narenze imipaka. All right. Yes. Ni izuhura n'umuntu akakwaspira kuba wakashaka gupushinga kuba wakora music umunsi washinze mbere yuko nkora music mbere yuko nyikora urashaka utimana ugenda ndabona ushoboye wumbuna bitaragira ishusho neza ntarabikora cyangwa ntarabikora yabo ubundi bantu bambwiraga ko ngomba kuba umuhanzi ariko nari ntarabibona njyewe nari ntaragira icyo kizere muri njyewe mvuga ati nabi ariko abantu barabimbwiye kuko always nari ndi muri entertainment nubona ari umubyinnyi nza kuba umumodo mba mu modo noneho nza muri music byose bitambitsemo byose kabisa rakoze cyane yes uyu munsi urifuza kubona zeno mu myaka ingahe itanu iri imbere uribona he itanu iri imbere ndikubona ahantu heza ndikubona bright future bitewe ni naho umuziki wacu uri kugana nanjye aho ubwanjye ndi kugana naho ngeze ubu ngubu bitewe naho natangiriye mu myaka itanu ndi kubona ahantu heza cyane hatari hano hafi ya kuko noneho niyo gap iri muri icyo kintu naje guhindura numva ko ngomba guhindura nuko ibihangano byacu bigomba kurenga amahanga bikagera somewhere ntago ari uko wenda ndi blessed kurusha abandi ariko numva ko iyo ide hari uburyo njye nabikoramo bitandukanye n'uko babikoraga bigatuma ibyo bintu biba urakoze cyane muri album yawe ufite ni ikihe kintu umva gifite amatsiko kirimo cyane ni indirimbo yitwa sutama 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 abumva album barayizi already ariko the video oh my god ni nagomba gusaba dukurikira oya ntago ari izakurikira ariko izaza muri December nkaho hafi ariko sutama niyo ndirimbo numva abantu bafitiye amatsiko kabisa nabo ubwabo abamaje kuyumva baba bari kubimbwira indirimbo urakoze cyane reka rite mwinjiza muri basaza kwanza yacu y'uyu munsi aho yumva ikibazo rimwe akajya agisubiza mu masegonda 10 I'm ready yes baramutse baguhaye iminota 10 yonyine bakaguhamo miliyoni ijana bagakoresha mike miliyoni ijana baramutse baguhaye miliyoni ijana mu gihe cy'amasaha 28 bazakoresha mike mu gihe cy'amasaha 28 no kwita nubaka katugwa ni masegonda 5 aho ngaho urabishe cyane reka muri kaze muri true story yacu uyu munsi miliyoni ijana bro uranyishe amasaha 28 ukahita uyamburwa kandi ukayakoresha ukahita ashira ibyo ntabwo ari ibintu biba byoroshye kuko n'imishinga mfite ntayigeza muri miliyoni ijana that's true story cyangwa nkubwiye ati nahita nshyiraho imishinga yose nkahita nyikora direct ariko aka kanya ntabwo nakubwira ikintu cya miliyoni ijana reka twicire muri true story yacu naho sharing inkuru yagushimisha cyangwa yakubabaje yagukoze ku mutima utajya upfa kwibagirwa uyu munsi inkuru yanshimishije n'ubu ikinshimisha ni igihe nari ndi muri convention then mbona umuntu tuziranye ngira ngo nawe yambonye mpita mupepera ndamusuhuza kumbe ntabwo yambonye ikintu cyansekeje ni ukuntu nahise nivugisha ngo dore wa undi bantu suko atambonye
urikumva ibyo bintu rero bikomeza kumbaho buri gihe hari igihe usuza umuntu ukabona ntiyakubonye buri gihe ngiye mpita niganiriza dore wa wundi bantu siko atumva siko atambonye ako niko kantu ntekereza buri gihe kakansetsa ikintu kibabaje story ibabaje ni inshuro imwe yongene nabonye umubyeyi wanjye arira gusa ntago nahita mbivuga ntago ari sawa ariko iyo nshuro imwe ayo masegonda yari make cyane kumubona gusa nahise nanasohoka n'iki ntago byashimishije n'ubu ngubu iyo nibutse bimaje nta mpita numva meze ukuntu urakoze cyane Zilha umunsi wawe utegura gute umunsi wanjye utangirana n'udu push-ups every day push-ups isengesho kuko kare mbyuka kare n'ubundi nkunda kwandika mu gitondo kare saa kumi n'imwe ubwo iyo maje kwandika n'utwo du push-ups isengesho ubundi umunsi wanjye ugakomeza ni bibi ibyo utajya urya ibiryo ntajya ndya ni nta poke nta ego n'ibiryo ntago ibindi byose ngira ngo bigeze utaravuninga Kenya Uganda Tanzania Cameroon mugende muri Cameroon ni ikihe kintu wibuka muri Cameroon uyu munsi cyangwa kigusetsa cyangwa kijya gutangaza nabonye imodoka utakwizera ko yaba iri kugenda ishaje kurusha ibindi bintu byose imodoka amapine yarabaye gutya yose kuvuga sifata feriti katite yuzuyemo ibiti narumiwe n'ubu ngubu mfite ifoto yawe kuri google kuko ntabwo nabyibagirwa icyo kintu gitangaje nabonye mu myambaro ukunda kwambara ni uwuhe mwambaro udashobora kwambara niyo wawukubitira rwose ntashobora kwambara ngiye kuko nabaye mu modo nifata nk'isitati mu kintu kijyanye n'umwenda uri mwenda nawambara bitewe n'icyo ngiye gukoresha n'icyo ngiye gukora ariko hari uwo ntashobora kwambara kuko no mu kazi nkora ndi kamashomodo ntago abantu bakubwira ati you got to advertise this wabwira ati ha bino sinjya mbyambara you can do that nk'umuntu waciye muri karere ya modeling ntago ibyo bintu twigeze tubigira nicyo kintu cya mbere bagukuramo kuko ntabwo umenya ati design akana ka yazanye ibi wowe bagushyira hariya bakakwambika gusa ni go on the stage reka nkugeze misi ya romance wowe urigeze guterwa indobo ego ntabwo nahita indobo kubera ko njye ubundi ukomeze ntabwo na approaching nkundana n'umuntu cyangwa se mbwira umuntu nkunda ko bimubwira kuko mbona ko nawe hari uburyo nawe bimeze ntago mpita njapinga kuko nakubonye ndagukunda no kukunda imyaka itanu ariko ntakubwira iryo jambo ko nkunda rero kunshika njyewe ahubwo ukagenda tudakundanye kandi narabyifuje nicyo nabivuga ko ari nk'indobo kuko mba navuze niho kwitinya navuga ko ni ukwitinya se simbizi niko nteye ndakureka nyine ubwo iyo utabaye interested ndakwihorera ukigendera urakoze cyane rero uri mu byo wumva wakwifuza kumenya Spanish urwa kabiri Arabic ibindi byose n'ibisanzwe akanusi ukabagaya urakoze cyane reka duhe freestyle imwe hanyuma tutwije no kumusoza mu kanya ibyuki by'ikigali mbirya kisi bindya dawu hagisi bingwamo dina geto biza yawu dirinkisi tunywamo n'imwe tondo zigwamo dirinkisi zivamo kontreshoke zijyamo nide masaje nshaka unkuramo konyaje z'ubuhe by'ubusore hato nticwa na konyaga nshaka uri fureshi ufite cesi n'ama esi atoshye nk'ikibondo kandi afite bebi fesi ndashaka uhiye utita kubamo habiye kuzaba itanu n'amajana ataraparamiye inataka msupa uri redi yo kureka icupa adafite ipupa yo gusuka abona afite isuka hagenda neza seka nkamanda linka ceka ku cyango cy'amateka bamubona bate mbega Album yamaze gusohoka hanze ubu yanze yayibona batazagira ngo iri out irabura kujya kuri za Spotify n'iki ariko ni uko hari izindi four remaining songs ziri muri stu ngomba kongeraho kuko uburyo nayisohoye ntabwo ari iki nahise nshyira hamwe cyose nagiye nsohora esheshatu six ubwo izo zisigaye ni enye zisigaye
ubundi ziriho ni 20 ariko nizimara kuzura album ifunze zireta zijya kuri platforms zose ariko ubu so far ni YouTube na Audio Mac. All right. Yeah. Urakoze cyane. Santa brother. Ndagushimiye. Right, so twari kumwe n'umu best rapper mwiza cyane Zilha. Reka mushimire cyane ni Daily Play ni Off Bio ni irebe TV kora subscribe ukahita umanuka hasi hanyuma ugahita gusezera. Murakoze kutureba.